so rero abasitari impamvu baza icyambere nuko babona ibyo mbahanurira bisohora kuko ari byo nagiye mbahanurira giye babaza bagira babivuga so ijambo twiga naryo rihura imitima y'abantu bose ubwo rero no kuvuga ngo umusitari umwanduye bigasohora abwira n'undi so no kubwira umuntu ngo ntugakore ibi ntabwo uba umuha imbaraga zo kutazabikora iki kintu byo tucyubahiriza amateka yavuga ngo ntugakore ibi ariko ntabwo aguhereza imbaraga zo kuba utabikora ni kimwe n'aba preachers bigisha amategeko akubwira ko wareka ibyo ariko nta mbaraga guhereza zo kubireka na Kristo nta imbaraga ajya ahereza abantu zo kureka ibyaha iki kintu cyo kintu ushaka ko abantu bamenya iyo aba Kristo ahereza abantu imbaraga zo kureka ibyaha ntiwaba warabiretse wo nkurikiye ntabwo Kristo ahereza abantu imbaraga zo kureka ibyaha kuko ari ibyo nta murokoro ugikora ibyaha nta mupasiteri ugikora ibyaha bakora ibyaha bahora basenga binginga kugira ngo bareke ibyaha ariko tubuze ibyaha byabo abana b'abapasiteri babihamya abagore b'abapasiteri babihamya so rero icyo wenda twavuga ibyo aposo yavuze si nabikurikiye cyane ariko mu by'ukuri we niba byumva ko ari ubuyobe nta kibazo ndi cyo ntabwo ari ubuyobe hanyuma Imana izaca urubanza. Kugeza amagingo aya siyanse n'iyobokamana biracyari ikibazo kubihuza, ariko mu busobanuro bugufi bw'ihuriro rya siyanse n'iyobokamana ni uko siyanse ari umwana w'iyobokamana cyangwa filozofiya, niba hari ababyumva neza kurusha tubivuze gutyo. Mu myigishirize y'abayobozi b'amatorero atandukanye hari abakoresha iyoboramitekerereze ribafasha kurema intumbero mu bayoboke babo no kubyutsa imbaraga zibarimo, hanyuma abayoboke babo bo ibi bakabyita ibitangaza bituruka ku Mana. Hakaba n'abavuga ko hari abapasiteri bagira imbaraga z'imyuka zibakoresha ibikorwa bitajya bibonerwa ubusobanuro mu buryo busanzwe. Ibi bikorwa akaba ari byo bita ibitangaza. Hamwe bakavuga ko izi mbaraga ziva ku mwijima ari we Sekibi cyangwa Satani, ahandi zikava ku mucyo ari wo Mana. Mu kiganiro ubumenyamuntu cyo kuri iyi nshuro turabagezaho ikiganiro twagiranye na Pasiteri Sultan Eric ukuriye itorero ryitwa Zeal of the Gospel Church riherereye Nyamirambo. Akaba ari umupasiteri utangiye kugira abayoboke benshi kubera bavuga ko afite ububasha bwo gukora ibitangaza birimo gukiza indwara, gutanga umugisha uzana ubutunzi ndetse n'igikundiro. Ugiye kugira amazu. Muri uru rusengero rwa Zeal of the Gospel Church kandi unasangamo abantu b'ibyamamare batandukanye nk'abaririmbyi, abakinnyi ba filime n'abandi. Pasiteri Sultan Eric avuga ko kujya mu ijuru bidasaba ko umuntu areka ibyaha bye cyangwa ingeso ze za kamere. Akavuga ko ingeso nziza no kwirinda ibyaha icyo bifasha umuntu gusa ari ukubana neza n'abandi, ariko bitamugeza ku bukiranutsi bwamwinjiza mu ijuru. Inyigisho za Pasiteri Sultan Eric zihabanye cyane n'izo twumva n'abandi bapasiteri. Bamwe muri bo barimo na Apostle Paul Gitwaza bavuga ko Pasiteri Sultan Eric atanga inyigisho z'ubuyobe. Ari Pasiteri Sultan Eric n'abandi bapasiteri bafite ukwemera nk'uko Apostle Paul Gitwaza, ninde uyobora abantu mu nzira y'ukuri, ninde uyobora abantu mu nzira y'irimbukiro? Iki ni ikiganiro twagiranye na Pasiteri Sultan Eric. Pastor, amakuru ni meza. Hashize iminsi rwose tutabonana. Hashize iminsi ariko ndashima Imana ko tubonanye. Tumeze neza? Tumeze neza rwose. Good. Hari igihe nk'umwaka ntushobora kuwushizera cyangwa ni nk'ibiri ahubwo? Hashize nk'itatu. Nibyo. Hashize igihe kinini. Ni nko muri 2018 17. Nibyo rwose. Hashize igihe kinini. Nari nkumbuye ko tuganira. Ariko ntago njya mbura n'ubundi kubakurikira yaba kuri radio no ku ma social medias. Gusa ariko mbere yuko dutangira sinzi iyo umuntu akubwiye ko wambaye neza ubyumva ute? Hari abandi batabyakira. Ndashima, merci. Wambaye neza cyane rwose. Urakoze. Neza Pastor ko wambara nk'umusitari. Abasitari ndi umusitari. Umusitari ni umuntu wese ijuru rizi cyane cyangwa se umuntu uzwi na benshi. So ijuru riranzi cyane nubwo naba ntazwi n'isi. Nkunzwe n'ijuru, nkunzwe
n'Imana Data, Yesu, Umwuka Wera, abamarayika. Bibiliya avuga ngo iyo umunyabyaha umwe yihannye mu ijuru bavuza impundu. Ni ukuvuga ngo kubanzwa ubwabyo ni ibintu bishobora gutuma nambara nk'abasitari. njya nkunda kubona uzi kwambara neza cyane rwose. Gusa hari abantu bashobora kubyinterpreta mu buryo butandukanye, ariko ubwo nanone bikanajyana n'ukuntu mu bijyanye no kuririmba. Mbona iyo urimo kuririmba ukunda, ntekereza ko ushobora kuba ukunda hip hop cyane. Nkunda injyana zose, ariko hip hop nayo igendeka neza mu kwatura amagambo y'iby'Imana tuvuzeho. Uko hari igihe wigeze kuvuga ko ushaka kuzakora indirimbo, byaje kugenda gute? Indirimbo twarazikoze, twakoze imwe hazamo utubazo bisa nkaho tuyahagaritse, ariko dufite izo turirimba kuri church. Neza ubu ugiye kuririmba, waririmba nk'iyo pastor ye style, ndavuga style. Mfite indirimbo nyinshi zifite injyana zitandukanye, byaterwa n'ibihe ndimo n'iyo indirimbo nyinshi dufite ziba zijyanye n'ibihe turimo. Nako ukunda hip hop cyane ndibaza. Ndayikunda ariko hari n'izindi njyana nyinshi nkunda mu by'ukuri, ariko hip hop iyo ndi kwatura ku by'Imana yavuze kuri jye, numva ko muri hip hop ari byo byakoroha. Iyo uri kwivuga icyo uri cyo muri Kristo ukoze muri hip hop biba byiza. Ahubwo ubwo binjyanye no ku kindi kibazo kivuga ngo uramutse ushatse kuririmba, ni nk'uwe muhanzi wo mu Rwanda mwaririmbana? Abahanzi bo mu Rwanda bose ni beza, buri wese mu njyana ye. Ntabwo nabasha kuvuga ngo uyu niwe naririmbana nawe, kuko bose rumva indirimbo zabo baririmba neza pe. Baba ba secular music cyangwa se aba gospel, buri wese muri area ye cyangwa se mu njyana ye baririmba neza. Ubwo bibaye nko guhitamo, reka tuvuge ngo ni 10 bose bimuraza gukorana, ariko wenda ugira uwo wahera, wahera randomly, nubwo tuvuge nko guhitamo, ni nko gutomboza. Bose se ko numva ndi gutekereza nkahita mbona bose, keretse mfashe indirimbo izo bose nkahita nkorana nabo, kuko mu by'ukuri ndabakunda. Kadere nk'abasengera abahanzi mbona bagukunda cyane. Ubwo mbere yuko tuza kugera ku kibazo kivuga ku mpamvu mbona abantu b'abasitari bagukunda, ubwo reka mpere wawe ku byo byose n'ubundi wagenda usiza abana bo mu nzu yawe. Abantu bereye umushumba harimo Young Grace, harimo Mico, harimo Bulldog, harimo n'abakinnyi ba filime nka Nana uriya n'abandi benshi, sinzi ko uhite mu mwe. Umbaje ikibazo cyangwa se umbwiye guhitamo, ariko n'Imana ibimbwiye nayibwira ngo urangoye. Kuko bose mu by'ukuri ni beza. Ntabwo navuga ngo natangirana na Young Grace gusa, cyangwa se ngo mvuge natangirana n'abo bandi bavuze, ahubwo navuga ko bose keretse dukoze All Stars. Nibyo rwose, nk'umushumba wa mugani nta mpamvu yo gusumbanisha intama. Hanyuma ubwo binyerekeje ku kibazo cyo kuvuga ngo kubera icyo abasitari bakunda church yawe cyane. Ntabwo ari abasitari gusa, harimo ingeri zose muri church, ariko ahanini bafite icyo bahakura. Buriya iyo umuntu agize icyo akura ahantu gifite umumaro kuri we, ntabwo yabura kuhakunda. Ikindi naje kwiga mu buzima, umuntu umwe yaje azana abantu bo mu isi. Ni ukuvuga ngo iyo haje umukinnyi wa filime umwe abwira n'abandi. Iyo haje wenda umuntu w'Icyangugu, urugero ntanze, abantu b'Icyangugu nabo baraza. Haje uw'i Burundi azana ab'i Burundi, haje umuzungu nazana abazungu. Nuko naje kubona ko churches akora hanini. Niyo mpamvu usanga hari churches zimwe ubona habamo abantu benshi i Burundi, ugasanga indi bamo abantu bavuye ibunaka, usanga n'abantu babiri bakurikiwe n'abandi. So rero abasitari impamvu baza, icyambere nuko babona ibyo mbahanurira bisohora, kuko ari byo nagiye mbahanurira byibabaza bagira babivuga. So ijambo twiga naryo rihura imitima y'abantu bose. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umusitari umwe umuhanurira bigasohora, abwira n'undi. Ubwo ikindi nibaza aho ngaho, hari
abantu bavuga yuko hari izo nyigisho mugaruka cyane zijyanye n'ubuntu hyper grace zivuga ko twahawe imbabazi kuba byonyine watuye ko Yesu Kristo nyine agucunguye akaba ari umwami ukabyizera ko yakuguha ko ufite ubuntu nyine icyo gihe wakora ngo ibyaha byose ushatse ngo bishobora ngo wakora ibyaha cyangwa se utabikora ngo byakwemerera kujya mu ijuru mu bwami bw'ijuru. Hanyuma rero izo nyigisho abantu bakazinterpreta mu buryo butandukanye, hakaba avuga yuko ari inyigisho ngo zigamije koroshya ubuzima, mbega zisa nkaho zihura n'ubucuruzi, kuko urumva ati ubwo umuntu atukuza ajya ukora ibyaha, niba wanywaga itabi, niba wasambanaga, niba wibaga, ubikomeza, ariko icyangombwa nuko wizera Kristo nk'umukiza wawe, nk'uwa kwitangiye kubera ibyaha byawe, mbega akabasha kubambwa kubera ibyaha byawe, ubwo icyo gihe nawe nta kibazo uzaba ufite, uzakomeza, mbega uzabasha kujya mu bwami bw'ijuru, imbabazi urazifite. Ubwo bigakubitiraho nuko hari ikiganiro Gitwaza yigeze gukora arimo kuvuga ko inyigisho nk'izo ngizo ngo wazita ubuyobe, ariko hakaba n'abandi batanga imirongo myinshi yo muri Bibiliya igaragaza yuko ngo ubuntu ari bwo buzatuma umuntu ajya mu ijuru, abandi nabo bakabyita ubucuruzi, abandi nabo bakabyenterpreta nk'ubuyobe. Aho hantu ndashaka kutumara amatsiko neza ukadusobanurira ubwo buntu icyo ari cyo. Urakoze kumbaza iki kibazo. Mu by'ukuri abantu inyigisho twigisha bazinterpreta nabi, ariko buri wese afite ubwo burenganzira, ariko twebweho bw'icyo twigisha n'iki, cyane cyane ngiye Imana yantumye kwigisha abantu imbabazi, urukundo rwayo no gukomera kwayo. Ikindi ntabwo ubutumwa Imana yampaye butandukanye n'ubwo yahaye Pawulo, n'ubwo yahaye Petero, n'ubwo yahaye Yesu, kuko Yesu by the way ni intumwa. Imana yamutumye kwigisha ubuntu. Urebye muri Yohana igice cya 2:17 tubona ko Bibiliya ivuga ko amategeko yazanywe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu. Ni ukuvuga ngo rero abantu bagomba gutandukanya igihe cy'amategeko n'igihe cy'ubuntu. Igihe cy'amategeko, abigisha amategeko babwiraga abantu ko bakwiye kubahiriza amategeko, ariko Yesu aje, iyo urebye neza, ntabwo yigeze yigisha abantu amategeko, ahubwo yabigishaga ubuntu, kuko yaje amategeko ariho. Hanyuma ariko aza abantu barananiwe kubahiriza aya mategeko, niho rero yaje abwira abantu ngo muhumure, ndahari, ndi igitambo. Niho bamuzaniye wa mudamu wafashe asambana, baramubwira ngo Mose mu mategeko yanditse ko dufasha asambana tumutera amabuye, urabivuga iki? Yesu arababwira ngo udafite icyaha aba ari umutere. Bose ngo ibyaha byabo bashinja mu mitima, bari abayobozi b'amadini n'abandi bayoboke babo. Icyabayeho rero nuko bose bagiye, Yesu asigara nawe mudamu, amaze ngo babandi baguciraga iteka barebe. Arangije aravuga ati ntabwo, ati genda nanjye singucira iteka. Bivuze ngo Yesu Kristo niwe dukwiye kuvuga, niwe butumwa bwiza. Ntabwo tubwira abantu ngo bakora ibyaha, ahubwo tubwira abakoze ibyaha bafite ubwoba bwo kurimbuka yuko hari uwabizize, kuko twakoze ibyaha. Abantu bafite intege nkeya, urebye imiterere y'abagabo, imiterere y'abagore, imiterere y'abantu bose, abakomeye, aboroheje, abayobozi b'ibihugu, abayoborwa, bose ni bamwe mu miterere, bafite imiterere. Iyo miterere iyo urebye neza usanga ari icyaha. Kuvuga rero ngo abantu tubabwira gukora ibyaha, ntabwo tubabwira ngo bikorere ibyaha, ariko nawe ntabwo twigisha abantu yuko kureka ibyaha byose bishoboka, kuko hari n'ibyaha bijyanye. Iyo usomye neza wize Bibiliya witonze, usanga icyo Bibiliya yita ibyaha, hari n'ibyo yita ibyaha ari ukuba umugabo, ari ukuba umugore. Ni urugero, umuntu agukubise urushyi ntabwo wabura kurakara, tureke uburyarya. Bibiliya avuga ngo ntukarakare, ariko se umuntu agukubise ingumi mu menyo, iryinyo rigakuka, wabura kurakara se? Waseka se? So gukora ibyaha ni ibintu biri turemanywe. Dawidi niwe wavuze neza ngo ndemanywe gukora gukiranirwa, ndemanywe gukora ibyaha. So abantu rero, message Imana yampaye message yo kubwira abantu bihebye, bafite ubwoba bwo kurimbuka, batinya Imana kubera ko bagerageje kwirinda cyane igisa nacyo, birabananira. Noneho bareka gusenga, kwa kubanze kubinjyana.
ibyo amategeko basaba bananiwe kubikora byose bahita banzura ko batazongera gusenga. So Imana rero ntuma kubabwira abantu imbabazi zayo zibonerwa mu kumeneka kw'amaraso Yesu yamennye mu myaka 2000 ishize. Ubutumwa bwiza rero bw'imbabazi, ubutumwa bwiza bw'ubuntu bukururira abantu ku Mana. Imana rero ntabwo imeze nk'abantu, iyo wamaze kwizera Yesu ntabwo Imana igusubiza muri ya mategeko. Ibyo rero wavuze ko iki kintu ngo abantu bakomeze ibikorera ibyaha ntabyo tuvuga, ariko no tuvuge ko umuntu aramutse akomeje gukora ibyaha, ese yarize Yesu yakomeza kuba akijijwe? Yaba akijijwe kuko na Pawulo ubwe w'intumwa amaze igihe kinini abwiriza ubutumwa bwiza mu Baroma igice cya 7:14 avuga ubuhamya bwe bw'ubuzima bwe bw'umwuka, avuga ko agambira gukora ibyiza bikamutanga imbere. Arangije arataka cyane avuga ko ibyo yanga nibyo akora, ibyo amategeko amubwira ntabishobora. So bivuze ngo aho umuntu wese ava akagera hari ibyaha azisanga yibonaho. Icyo namubwira cyangwa se ijambo ry'Imana rimubwira nuko ibyo byaha byamunaniye kureka, Yesu yabimeneye amaraso cyangwa se Imana bishyize kuri Yesu. So ntabwo duhereza abantu uburenganzira bwo gukora ibyaha, ariko nanone nta butumwa afite bwo guhereza abantu imbaraga zo kureka ibyaha. Nta n'ubuhari nta n'ubuzabaho. Icyo akoze wagabanya gukora ibyaha, ariko se bya bindi byo mu mitima byo wabireka byo kwifuza. Birashoboka ko umuntu ashobora kureka ibyaha bimwe bitewe n'igihe. N'urugero mu bantu babaho birinda ibyaha ndimo cyangwa se birinze ibyaha, nabaye mu buzima bwo kuvuga ngo ubwo Imana yambabariye reka ndeke ibyaha byose. Ariko naje kwiga ikintu kimwe, hari ibyaha umuntu akoreshwa nuko akiri muto. Iyo uvuye mu buto bya byaha wisanga bikoroye kubireka kuko wavuye muri cya gika cy'ubuto, ariko no kinjira mu gika cy'ubusore naho hari ibindi byaha bizanwa nuko wabaye ingimbi. Noneho kuba ingimbi nabyo bivuyemo kinjira mu kuba mariye, wisanga byo mu busore nabyo byagiye, ugasanga hari ibindi bishya bije byo mu kuba mariye. Ugakomeza urwana nabyo ukazagera igihe noneho umusaza nabwo hari ibyaha ureka udakoreshwa nuko utagikora kuba ko washaje, ariko hakaba hari n'ibindi bishya bizanywe nuko washaje. So concept y'icyaha rero nabwira abadukurikiye cyangwa se nawe turi kuganira yuko umuntu nta na rimwe azabaho atibonaho ibyaha bishya. Ushobora kureka bimwe ukisanga haje bishya. Nubwo ubuzima bw'abakristo ureka bimwe hakaza ibindi bishya. Bantu barenywa amayoga, banywa urumogi, bagira gute baraza mu rusengero, bya bindi byose akaba yarabiretse agatumye gukora ibindi byaha bishya byabo mu rusengero. Abasenga ibyo ngibyo barabizi, abadasenga batabizi. Ibyabo mu rusengero duhaye nk'urugero ruto, hari ibyaha byihariye bikunda kuba mu rusengero? Hari ibyaha erega ahantu hose, hari ibyaha byo mu bunyamakuru, hari ibyaha bizanwa nuko umuntu yabaye umugabo, hari ibyaha bizanwa nuko umuntu yabaye umuyobozi, hari ibyaha abayobozi bakora umuyoborwa atakora ko atari umuyobozi. Aho ukiri aho ngaho nibyo birumvikana cyane. Pastor, ndibaza ko ntabaciye mu ijambo ariko okay. Ukiri aho ngaho mpise ntekereza nti umuntu yamaze kubona ko kuba Yesu yaragiye ku musaraba akamena amaraso ye byemerera umuntu wamwizeye, wizeye icyo gikorwa yakoze ko ashobora kubona imbabazi, kubona ijuru. Ariko bitamwemerera yuko mwisi adashobora guhura n'amakuba mu gihe yaba yatandukiriye umuco cyangwa se agatandukira imirongo ya politiki harimo cyangwa se n'ahandi hantu. Ibyo birumvikana niko namwe mu byemera. Biterwa n'urwego rw'umwuka umuntu arimo cyangwa se n'urwego rw'ubuzima umuntu arimo. Burya hano ku isi tutabeshyanye, abantu bazira amakosa bakoze bitewe n'urwego bariho. Icyaha ni ikintu kwica itegeko ryaba iryo muri sosiyete, ryaba irya leta, ryaba iry'umwuka, ariko tubona hari abantu bamwe na bamwe bica amategeko ntibahure n'ingaruka zayo. Kubera hari n'amategeko ya hygiene. Hari umuntu ushobora kumara iminsi 3 atoga, icyo ni icyaha mu bijyanye na hygiene, ariko ugasanga we ntacyabaye, undi amaze iminsi 3 atoga agize allergie kubera immunity ye wenda irenze iyuriya. So no kubijyanye n'amategeko yo mu bintu mu buzima bwa buri munsi,
hari ababizira nubwo baba ari abizera, hari n'abatazabizira bitewe n'urwego bariho. Ibi byo birumvikana, ahubwo nk'iyo umuntu yatangiye kwinjira mu mbaraga, ibyo byose turaza kubigeraho. Ku bijyanye n'imbaraga, umuntu yizeye Yesu ko yamukijije, yamukuyeho, yikijije ibyaha, ariko n'ubundi ntibimubujije nyine gukomeza kwibera uko yari ameze. Hakaba n'undi wizeye akaza nyine agasengera muri Zeal of the Gospel Church, cyangwa se akaza mu itorero ry'Imana agasenga, ariko n'ubundi akumva ko nta n'impamvu yo kwidroga, akumva nta n'impamvu yo guca inyuma umufasha we cyangwa umukunzi we, akumva ko nta n'impamvu yo kubeshya, akumva n'ubundi yagira imico myiza isanzwe y'abakristu. Ariko ibyo byose ntabwo wageraho ubumwe, nabyo ntibishoboka. Ariko nibuze ya mico myiza isanzwe imwe abantu bagerageza akayigenderaho, n'undi akaza gusenga akanabyiza, ariko n'ubundi agakomeza ya mico, akaba yakwiba, akaba yakwica, akaba yagambana. Abo bantu babiri twamaze kwemera ko igihe yizeye Yesu rwose ashobora ko bose babona ijuru. Noneho abo ngabo babiri wakwemera kubana nande? Niba nde wakwemera ko kubera aba mu rusengero rwawe? Ahubwo twakwibaza ngo abo bantu bose Imana yakwemera kubana nande, kuko njyewe nta burenganzira afite. Ikindi nanone kubera wenda iby'umuntu akunda n'ibyo yanga, mw'ubu buzima ndi pasiteri, hari abantu ntumva nshaka kubana nabo bitewe n'imiterere bafite idahuje n'ibyo nkunda cyangwa se naho narerewe. Ariko ijambo ry'Imana rinyigisha kwakira abantu bose. Turebe Yesu muri minisiteri. Ese ubundi Yesu yakiraga bande? Yasubizagayo bande? Yesu aravuga ngo uza aho ndi sinzamwirukana. Kandi Yesu ntabwo agusaba guhinduka. Urukundo rwe, nakunze indirimbo y'uyu mugabo Buntu, ni Buntu harya, uyu wavuze waririmbye indirimbo On Fire, andi bumuntu, ndamukunda, harabimenye. Hari indirimbo igeze aririmbira umukobwa ivuga ngo sinzigera ngusaba guhinduka. Aho kana kumvise ndavuga nti uyu muto murakomeye. Yesu Kristo ni ufite urwo rukundo. Sinzi niba wari wakundana n'umukobwa cyangwa se n'undi muntu usanzwe, iteka ari byo dukunda, iyo dusanze abo dukundana nabo badafite ibyo twa appreciating, nicyo kidutandukanye n'abantu. Hari abo watandukanye nabo kuva wakura, hari abo natandukanye nabo, hari abakwanze, hari abanyanze, ariko impamvu nuko hari ibyo nari mfite badakunze, hanyuma bakabona mbikoze rimwe kabiri gatatu, ati ntabwo twabana nawe. Ariko Kristo ntabwo ari ko ameze, ndetse nako ashaka ko tumera, yuko nta muntu tugomba gusaba guhinduka, ahubwo twakira umuntu wese uko ari. Niyo mpamvu bivuga ngo mwakirane nk'uko mwemerane nk'uko Imana yabemeye. So icyo kibazo rero cyo kuvuga ngo uyu ntiyahindutse, uyu yarahindutse, buri muntu wese afite igice cy'ibyiza akajya n'igice kibi. Bano bantu bose bitwa baruharwa bafite indi side nziza, niyo mpamvu iyo bapfuye hari abarira mu gihe hari abandi bari kwishima. So rero nta muntu uba mubi ngo abure ibyiza, nta n'umuntu uba mwiza ngo abure ibibi. So niyo mpamvu sosiyete nyarwanda igomba kumenya ko abantu bose ni bamwe. Gusa hari abo bita ko bakabije, hari abanywa inzoga b'abana beza ahubwo barutwa n'abamurokore. N'urugero ugasanga iyo yanyweye inzoga nicyo gihe ubwo umugabo mwiza mu rugo, yaba atazinyoye ukaba umugabo mubi. Bibaze rero nk'uwo muntu usanga hari murokore, noneho uhora afite amatiku mu rugo rwe, ubwo arutwa na wa wundi uzinywa. Niyo mpamvu iyo tugiye kujajinga abantu mu by'ukuri turibeshya. So rero ku bwanjye nka pasiteri nta muntu n'umwe nasubiza inyuma. Ikindi, abantu bazi ubwenge nubwo utababuza ibintu bimwe na bimwe. Umuntu utekereza neza ibimwangiza na bimwe. Nta muntu ushobora guhagarara kuri etaje hejuru ngo asimbuke abizi neza yuko amaguru ye ari buvunike. So iyi nama tugira abantu nimwe, cyangwa se ngira abantu no kubereka ububi bw'ibintu bimwe bari gukora. Ikindi tumenye neza ko ibibi ni byinshi. Hari no kubwira abantu ngo ntibarye amavuta menshi, ntibarye isukari nyinshi. Bubaha amabwiriza ya leta, n'utari wabaza gufunga. Abantu rero bamenye ko tutigisha gusa ko abantu babariwe, tubigisha n'ukuntu umuntu agomba kwitwara, ariko mu buryo bw'ikinyabupfura butari ubukangisha abantu Imana.
nutareka Imana izakureka. Imana izakomeza kubana nawe utubashye iwanyu, izakomeza kubana nawe utubashye leta, izakomeza kubana nawe utubashye uwariye nabi, wariye neza, wanyweye ibibi, utabinyweye. Imana niyo tubwira abantu. Hanini pasiteri ni ukwegereza abantu Imana. So rero ibintu bitwegereza Imana ntabwo ari uko nabanye nawe neza, ntabwo ari ibyo naretse, ntabwo ari ibyo nakoze. Inshingano yanjye ya mbere ni ukwegereza abantu Imana. Hanyuma utundi tuza ku ruhande ni ukwigisha imibanire y'abantu n'abandi. Ariko ibyo by'imibanire y'abantu n'abandi hirya no hino barabyigisha. Ku kazi barabikwigisha ukuntu ugomba kubana n'abagenzi bawe. Iyo mbivuga nihuta ko nzi ko abantu bagenda bavuga bigishwa n'ababyeyi, bigishwa umuco nyarwanda uratwigisha. Ariko hari icyo umuco nyarwanda utatwigisha, ntabwo watwegereza Imana. Ku kazi hari umuco wakwigisha, ariko ntabwo umuco wakwegereza Imana. So rero njye nafashe agace kamwe gafasha abantu kubegereza Imana. Umuco, kuba wakwitwara neza nk'umunyarwanda ntabwo byaguhesheje. Kuba wakubaha umukoresha wawe ntabwo byaguhesheje. Kuba wanakubaha pasiteri wawe, ugatura amaturo, ukaba umukristo mwiza, igihe agukeneye akakubona, ntabwo byaguhesheje. So abantu bamenye icyo dushaka, bamenye umutima afite, bamenye ndetse n'ubutumwa Imana yampaye ko ni ukwegereza abantu Imana, ni ukugira ngo abantu basabane n'Imana. Kuba wubashye mama wawe ntabwo byatuma Imana ikumva. Kuba wamusuzuguye ntibyatuma itakumva. Rero abantu bose bemerewe kuba muri Kristo, tukanabigisha uburyo babanamo n'abandi, ariko sosiyete ubwabyo irabigisha. Hari undi umusikologe twaganiriye yarambwiye, twe turimo kuganiraho, arambwira ati uriya mugabo ngo ni umuhanga cyane, ngo afite ngo ubushobozi ngo bwo gukoresha, ngo afite psychology advanced, kuko mu iyobokamana habamo ababyemera nk'aho ari psychology. Urumva abantu bafite uburyo bwo kumenya kuyobora imitekerereze, barabishaka no guhura na politike n'ubundi, biroroshye cyane ko ashobora kukushyiramo ikintu imbaraga zikakujyamo, kuko n'ubundi twese bavuga ko imbaraga dukoresha, niko siyansi ivuga, ko bigoye ko umuntu yapfa kugeza nibuze kuri 3% y'imbaraga zuwagejeje nk'aho ngo ashobora gukora ibitangaza kuri IQ yaba ari ugukoresha umubiri cyangwa ubwenge. Bavuga ko abantu bigerageza bagera kure bana mu amoko n'ibindi. Hanyuma bakavuga ngo nk'abapasiteri bakomeye cyane, abapasiteri bakoresha, wenda reka tubyite positive psychology, abafite ubushobozi bwiza bwo kuremamo abantu umunezero n'icyizere, bigatuma batera imbere bakagera kure. Kuri mu itorero ryawe nyine bamwe bakavamo bahiti bakomeye, abandi bakaba baririmbyi bakomeye, abandi bakabona icyizere cy'ubuzima, bagakorana imbaraga kubera ko bayobowe n'izo mbaraga zo kwizera, bigatuma umunezero bazamo n'indwara zigakira. Umuntu arambwira ko turiya mugabo n'umuhanga cyane muri psychology. Atariko yitwa Ndongo, si ngombwa kumuvuga. Urumva aravuga ngo n'abandi bapasiteri ngo bakoresha psychology, ariko hakaba n'abandi ku ruhande bavuga ngo Pastor Sultani ngo afite imbaraga ngo z'imyuka mibi, ngo afite ngo kuriya kuntu ngo akiza, ngo n'ibitangaza biba byo kurondora, ngo abantu ngo bajya gukura ngo imiti, ngo basana ngo imyuka ngo batera mu Kristo bakabakunda byo gupfa. Tumara amatsiko kuri ibyo bintu bavugaho. Icyo uvuze ku bijyanye na psychology, Imana ukuntu yaremye umuntu, Imana yahaye umuntu umwuka, ubugingo, imuhereza n'ikindi gice cy'umubiri. Buriya iki gice tubona ni umuntu w'inyuma, haba umuntu w'imbere. So ubwonko bw'umuntu bufite ububasha bunini nk'uko bivuze. Iyo ufite amakuru meza, ubwonko bwawe bushobora gukora ikintu kidasanzwe. Abantu barinda barangiza urugendo rwabo hano ku isi badakoresheje ubwabyo imbaraga Imana yabahaye zo mu bwonko. Hakaba n'izindi mbaraga zo mu bugingo. Ni igice kimwe cyitwa ubugingo. Ubugingo ni igishushanyo, nako ubwonko ni igishushanyo cy'ubugingo, hanyuma umubiri ni igishushanyo cy'umwuka. Nk'uko umubiri w'umuntu ufite imbaraga, niko n'umwuka w'umuntu ugira imbaraga. Nk'uko hariho isi iri physical, ni nk'uko hariho n'isi iri spiritual. So ibyo byose rero bitungwa n'ijambo riri positive.
nta hantu rero hashobora kuva ijambo rizima uretse ku Mana. Yesu niwe ufite ijambo rizima, Imana niyo ifite ijambo rizima, ikindi niyo kwizerwa, ibindi byose ntabwo ari byo kwizerwa. Ikindi wari uvuze ku bijyanye rero n'ijambo ryo guhindura abantu. Bibiliya ni imbaraga cyangwa se ubutumwa bwiza, ni imbaraga Imana ihesha uwizeye gukizwa. Iyo urebye iriya jambo rivuga gukizwa, ni ijambo rivuga ni soteria mu Kigiriki, bivuze harimo kubohorwa, harimo kugira peace of mind, harimo kuba umutunzi, harimo kugira tranquillite, mbega ni byinshi harimo kubohoka. So rero Bibiliya iyo ugize umugisha ugahora n'umuntu ikwigisha akayiguhishurira, wagera kure. Ni nabyo byatumye Yesu aba uwo yabaye. Yesu tumufate nk'umuntu, twe kumufata nka alien. Yavutse agira ukwezi kumwe, kwanza baramutwise, amara amezi 9 mu nda nyina, avuka atazi ubwenge, ari umwana utinkunda nk'abandi, agenda yigishwa zino nyigisho zo muri Bible kugeza igihe uzamuhindira n'uyu munsi aracyariho. Can imagine amaze imyaka 2000 ariho. Niki cyamuhinde? Muganire, yakugiriye ubuntu, mukaganira, yakubwira ngo ikintu cyatumye mbuwundi we ntabwo ari uko ndi umwana w'Imana, ahubwo n'ubumenyi nagize. So ubumenyi bwo muri Bibiliya twinginga Imana ibuduhishurire, turangije kuko Yesu arangije. Hanyuma ikindi ku bijyanye n'imbaraga z'imyuka mibi, ntabwo mu by'ukuri nkeneye imbaraga z'imyuka mibi. Impamvu nimwe, kubona imbaraga n'ubuntu ku Mana bisaba igitambo, ariko cyaratanzwe. Kuko mu isi Imana ukuntu yakoze ibintu, kugira ngo ugire ikintu cyose ubona ku isi hari igitambo kigomba kubaho. Ibyo ngibyo ni ibintu ko kugira ngo habeho ubuzima bw'ikintu hagomba kubaho ikindi cyapfuye, cyangwa se hagomba kubaho exchange. Ni gutyo, ni law of nature. Kugira ngo umwana avuke hagomba kumeneka amaraso. Kugira ngo ubone amafaranga gutyo ni ukuvuga ngo hari sacrifices hano ku isi, ni law of nature, ubimenye wowe unkurikiye. Noneho rero ku Mana dukeneye imbaraga z'Imana, cyangwa se dukeneye imbaraga, kuko Satani yawe imbaraga afite yazikuye ku Mana, kuko source of power ni Imana. Satani ari mu ijuru afite imbaraga, avuye mu ijuru Imana yazimurikira, ko ntabwo Imana ijyambura abantu bashwanye nayo. Satani agatanga imbaraga, ariko nanone agira kondisiyo irenze iy'Imana, agusaba ibitambo bitandukanye n'iby'Imana isaba. Iyi Imana yatanze igitambo ni Kristo. Kubona imbaraga uyu munsi n'ubuntu. Hanyuma kuri Satani ho hari ibindi bitambo, ashobora gusaba umwana, ashobora gusaba nyoko, so n'ibindi, ariko Imana yo n'ubuntu. So rero numva ko imbaraga kuzigira mu by'ukuri abantu bagakwiye kumva ko ari ubuntu. Imbaraga mfite rero n'imbaraga z'Imana. Ntabwo nshaka gukonvenka abantu cyane, kuko nk'ubu umuntu avuze ko ntari umugabo naseka ko ndi umugabo. Ntabwo nakomeza guhatiriza ndi umugabo cyakoze ko kubimbajije. Mfite imbaraga z'Imana kandi mfite n'iza Satani, nabivuga ko iki nakwamamaza Imana atari nkore. None se univuze ko mfite iz'abadayimoni bitwaye leta se yamana, sipfa kuba ari imbaraga zikiza. Kuko unavuze ngo ufite imbaraga z'Imana ariko ukangiza ubuzima bw'abantu, ibyo ntabwo wabyitwaza. Bagwa ariko ufite imbaraga za Satani ugakiza ubuzima bw'abantu, n'uwo wakuvuga nabi leta yamugira nabi. Kubera iki? Abantu bakeneye ibintu bibakiza, batitayeho bivuye. So icyo rero ndi kuvuga uyu mwanya, imbaraga mfite ni imbaraga z'Umwuka Wera, kuko nizeye Yesu. Ndashimira n'Imana ko yampaye imbaraga. Icyo ndi gusengera uyu munsi ni ukugira ngo menye ubwinshi bw'imbaraga zitagira akagero iz'Imana yampaye, kuko ni nyinshi ntabwo zigira akagero. Kubera ko nkurikije ibyo numvise mugenzi wawe yavuze, urimo kuvuga Gitwaza, mbabare kumukomoza, ariko numva nta n'ikintu bitwaye. Ntacyo bitwaye. Ku kiganiro yatanze yagarutse cyane ku nyigisho mutanga ku bijyanye n'ubuntu, nk'uko mwabisobanuraga muvuga ko ubuntu bwa Kristo bugomba gutandukanywa n'amategeko y'umuco cyangwa se ya leta runaka. Kubera ko nyine amategeko
utayubahirije guteza ariko amategeko y'Imana yo kugira ngo ushyikire imbaraga ubwera kwera Imana ikeneye ko bisa nk'ibidashoboka ku muntu kurikije uko mubivuga. Yavuze ko ari inyigisho ngo z'ubuyobe, aravuga ko hari bamwe mu bantu ngo barimo b'abapasiteri bafite popularite nini cyane mu banyamasosho medias, umunyamakuru wanditse icyo kiganiro yakwerekejeho avuga ko ari we Gitwaza yavuze ko ariko Gitwaza baramubeshyera ntabwo yamenshoninze izina rya Sultani, gusa yamenshoninze imwe mu iyo wavuze imyizerere bitumenya uwo bavuze. Yego nibyo rwose imyizerere avuga ngo hyper grace kandi niyo namwe mwigisha. Banjye n'ubwa mbere numvise iryo jambo mu by'ukuri njye nizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Ubutumwa bwiza bw'ubuntu buvuga iby'Imana dukore muri Kristo. So maybe yavugaga abigisha abantu gukora ibyaha. Avuga ko buryo nabyumvise yavugaga ko nyine yari ukwigisha abantu ko Kristo yababambiwe nta kibazo umuntu yikora ibyo ashaka byose, ngo abantu bakomeza kwibera mu byaha ngo ahasigaye bakaza mu rusengero kuko bamaze kubabarirwa. Ubwo umunyamakuru abihuza n'ibyo, nimaza kuvuga ngo umupasiteri umwe ntashatse kuvuga izina ngo twaraganiriye ngo numva ibyo ngibyo yigisha ngo ntabwo ari byo nawe yemera, ngo ahubwo ngo ambwira ko ngo nta buryo ashobora kubona urubyiruko ngo abashyizeho amategeko akomeye ngo ahubwo azabareka baze mu rusengero kubera ko umwuka w'Imana ufite imbaraga uzabiyoborera ubahindure ubabashe kwegerana. Pasiteri rero ni umubeshyi wamubwiye gutyo, ariko njye ntabwo ariko nizera. Ntabwo mbwira abantu ubutumwa bwiza bw'ubuntu kugira ngo baze hanyuma ngo Imana izabahereze kureka ibyaha. Nk'uko nabivuze, hari ibyaha by'urubyiruko n'ubwo wabahonda mu isekuru ntabwo bapfa kubireka ari iby'urubyiruko, ariko igihe kiragera abantu bize biology barabizi, byaba iby'imyororokere, abize abantu bazima bazi ubwenge baba babizi ngo uyu mwana ageze muri iyi myaka hari uburyo azitwaramo, icyo gika ntabwo azagira gute azakirenga, hakabaho kumukumira, ariko still bibaho. Niyo atabigize ari byo bita returudage. So no kubwira umuntu ngo ntugakore ibi ntabwo uba umuha imbaraga zo kutazabikora. Iki kintu byo tucyubahiriza. Amateka avuga ngo ntugakore ibi, ariko ntabwo aguhereza imbaraga zo kuba utabikora. Ni kimwe n'aba preachers bigisha amategeko akubwira ko wareka ibyo, ariko nta mbaraga guhereza zo kubireka. Na Kristo nta imbaraga ajya ahereza abantu zo kureka ibyaha. Iki kintu cyo kintu ushaka abantu bamenya. Iyo aba Kristo ahereza abantu imbaraga zo kureka ibyaha, ntiwaba warabiretseho muri iki. Ntabwo Kristo ahereza abantu imbaraga zo kureka ibyaha, kuko ari ibyo nta murokoro ugikora ibyaha, nta mupasiteri ugikora ibyaha. Bakora ibyaha, bahora basenga binginga kugira ngo bareke ibyaha, ariko tubuze ibyaha byabo. Abana b'abapasiteri babihamya, abagore b'abapasiteri babihamya. So rero icyo wenda twavuga, ibyo Apostle yavuze sinabikurikiye cyane, ariko mu by'ukuri we niba byumva ko ari ubuyobe nta kibazo, icyo nzi cyo ntabwo ari ubuyobe. Hanyuma Imana izaca urubanza, kandi abantu nabo ntabwo ari ibicucu, bazi ukuri. Tujye mu byanditswe, twinjiye mu byanditswe, turebe neza ibyo batubwira niba bihuje n'ibyanditswe. Icyo mvuga ni uko ntabwo tubwira abantu gukora ibyaha, ariko none ntabwo Imana yantumye gutanga, ntabwo imbaraga mfite zo kohereza abantu kureka ibyaha. Icyampa ubwo bubasha, icyampuza n'umupasiteri ufite imbaraga zifasha abantu kureka ibyaha. Umupasiteri namushaka nanjye ko ari ibyaha bimwe na bimwe gishakwe na Paulo yaza. Kuko abantu twese dufite ikibazo. Nawe uri hano hari ibyaha ushaka, hari intege nke ushaka ko zikuvamo. Umupasiteri twamuyoboka, ariko ntawigeze ubaho, ntawe uriho, ntawe uzabaho. Ubwo rero igituma nari ngezeho twari tuvuye ku bijyanye n'imbaraga z'imyuka, bamwe bavuga ngo ufite imbaraga nziza ziva ku Mana, kuko hari abantu batari bake, niyo ubonye muri commentaire ku biganiro mukora, hari abagaragaza yuko bemeranya n'uko umuntu azajya mu ijoro ari imbaraga, ari kureka ibyaha ajyanwa no gukiranuka kwe. Abandi bakavuga ko bidashoboka. Hakaba n'abatanga ingero bavuga ati se nk'abapasiteri bigisha koko
kureka ibyaha nabo ko byabananiye ubwo koko aribo bakabaye batanga urugero rwiza kuko bizera Imana banayegera kenshi kurusha yego ubwo noneho bituma nerekeza ibitekerezo kuvuga ngo ese niba koko Apostle yarakomoje kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo ni inyigisho z'ubuyobe kandi sultani hakaba hari abantu bemera ko afite imbaraga kuko ziragaragara zishake zibiza psychology nk'uko uriya uko zaba ziri ko yavuze ati ngo ni ufite imbaraga zigenda positive manipulation kandi ushobora kubeshya umwana wenda kuri buze kumuhemba akagerageza guhaguruka cyangwa akantanarire cyangwa ukabwira n'umuntu ko ashobora kuziga akaba umuhanga mu kintu runaka kubera ko bimushyiramo kenshi akabirota akabibona akabishyikira amarangamutima y'agakura n'imisemburo y'umunezero ikamuzamo kugeza igihe nyine yisanga yatangiye kuba icyo kintu iyo bagahita positive psychology ariko irimo manipulation yego kwenda kubw'inyungu cyangwa se kubera izindi mpamvu akaba nandi bavuga ko ufite izo mbaraga nyine z'umwuka imbaraga nziza kuko ngo gusobanura uko kuri kubera ko ngo guhuje na kamere y'abantu bakavuga ati uyu mupasiteri avugisha ukuri ko kubwira ibintu ukabura ahantu hungira ibitekerezo bye urumva hanyuma rubwo tukira kuri Apostle kavuga intubwo rero nawe yemera kubwiza mbaraga bya byose kuko zavuye ku buyobewe kuko abyemera ubwo zaba ari imbaraga mbi ariko wenda zishukisha abantu ibyiza ubwo ibyabatisije ndende ariko icyo nshaka kugira nerekezeho ni ikibazo kimwe nifuza kudufasha kugishyiraho umucyo mu buryo bwanyu nk'umuntu umupasiteri w'ukuri ari mwebwe twahaye akazi ngo mujye kudushakira pasiteri umwe w'ukuri n'undi w'ikinyoma umuntu ashobora kumubwirwa n'iki biroroshye umupasiteri w'ukuri kumumenya ntabwo ndi bumentioning ngo uyu ahubwo Bibiliya ivuga gute umukozi w'ukuri wa Kristo nuwe n'uhamya Kristo Bibiliya ivuga ko hari abazihakana shebuja ariwe Kristo kwihakana Kristo ni iki no kuvuga ko Kristo adahagije gukiza umunyabyaha ko ahubwo umunyabyaha ari ibyo agomba kongera ubundi ubusobanuro bw'agakiza ni iki nuko agomba kubukiza hakabaho n'ukizwa ukiza ni ukora ukizwa yigaramiye niyo mpamvu no kwa muganga usanga batera umuntu ikinya cya general kuki batera umuntu ikinya no kugira ngo yego atumva uburibwe ariko no kugira ngo adatesha umutwe ugiye kumukiza ndetse kandi no kugira ngo umukiza aba ari we witwa ko yamukirije wenyine soro mu gakiza nta ruhare rwacu rurimo nta rwigeze rubamo nta ruzabamo ubutumwa bwiza rero nicyo kimenyetso wamenyeraho ko umuntu ari umukozi w'Imana niba umuntu abwira abantu Kristo ko ari we wabahesha gukizwa ubu ngubu ni umukozi w'Imana w'ukuri ariko wundi uza kwigisha amategeko ntahatandukaniye n'ababigisha amategeko babambye Yesu uwo ni umwuzukuru na n'uyu munsi hari abapasiteri hari abigisha amategeko babuzukuru baba bigisha amategeko wibuke ko igihe cya Yesu byari ibice bibiri hari abigisha amategeko hari Yesu n'abigishwa be icyo gihande cyaragihanganye kizakomeza guhangana kugeza iteka ryose so rero abavuga ubutumwa bwiza Yesu yigishaga ni abakozi ba Kristo ni abapasiteri bakuru ariko nk'uko byahozeho ko Yesu yitaga watumwe n'Imana abafarisayo bamubambye bita ko batumwe n'Imana kugeza naho yabwiye abigishwa be ngo igihe kiraje aho uzabica azibwira ko akorera Imana umurimo hari igihe abantu bibwira ko ari gukorera Imana bari kwirwanya abishe ba Petero bari bazi ko ari gukorera Imana umurimo abishe Yesu bari bazi ko ari gukorera Imana umurimo ariko bishe Yesu kwera iki ko yashyikiraga yakiraga abantu bose wa muntu bafasha sambana amategeko aravuga ngo bamutera amabuye ati ngwino wa Zakayo ngwino babanywi ba vino muze ni mpamvu bavuze ko Yesu ari inshuti y'ibisambo ari inshuti y'indaya ari inshuti y'abambuzi kuko we buri muntu wese yarazaga no ku musaraba cya gisambo isi yavuze ko kidakwiye kuba ku isi bakibambye avuga ngo uyu ntakwiye kuba muri sosiyete kibuze ngo uzanyibuke Yesu ntiyamubwira ngo nzakwibuka ambwira ati ubwo umunsi turi buranane cya gisambo gitanga abafarisayo batakoze ibyaha so umukozi wa Kristo agomba kuba afite gutekereza kwa Kristo
Paul niwe wavuze ngo dufite gutekereza kwa Kristo, twigisha nka Kristo. Ese umukozi wa Kristo mubona gute? Nuko ameze neza nka Kristo, nta muntu amenaza, nta muntu yiruka, avuga ubutumwa bw'urukundo rw'Imana. Hanyuma hari abandi ariko nabo bameze nka Yeremiya, Ezekiel na ba law restorers. Abo ngabo Pawulo yavuze ibyabo ngo bavumwe kabiri. So biroroshye kuba umukozi w'Imana nuko afite character ya Kristo. Turimo kwerekeza ku musozo. Hari akabazo gato nari mfite. Ubona mu by'ukuri nko ku kintu cyitwa kwiyiriza cyangwa se gutanga amaturo mu rusengero, ni ikintu gishobora guha umuntu imbaraga zishobora gutuma nawe agira ubushobozi nk'ubwanyu bwo gukiza indwara? Bifasha iki mu buryo bw'umwuka? Kwiyiriza ni ibintu abana b'Imana bakwiye gukora, cyangwa gutanga umusanzu wabo w'amafaranga cyangwa se ubundi buryo kugira ngo hubakwe. Kwiyiriza ni ibintu abana b'Imana bakwiye gukora bose, kuko na Yesu ari ku isi yaririzaga. Umuntu wese uri mu mubiri asabwa kwiyiriza ubusa, ahubwo urambaje ngo kubera iki? Ntabwo twiriza ngo Imana igire icyo ikora, ntabwo twiriza kugira ngo tugire imbaraga, twiyiriza kugira ngo umuntu wacu w'imbere abashe gutegeka umuntu wo hanze. No kugira ngo umuntu wo hanze abererekere uw'imbere, ibyumviro bya by'umwuka bitangire kumva, bitangire gukora. Kubyumva n'umwitozo w'umwuka ntabwo bikuza umuntu, nta nubwo bishobora gutuma umuntu abona imbaraga. Abantu benshi bariyiriza bakisanga bari gukorera mu mbaraga, bakagira ngo kwiriza bizana imbaraga. Hoya, ahubwo bituma imbaraga ziba available. Ni nko guswitchinga on telefone igahita iba available cyangwa se accessible. So kwiriza rero nagira inama abakristo ko bagomba kwiriza. Hanyuma gukora imirimo myiza mu nzu y'Imana utera cyangwa mu itorero waburimo. Mu by'ukuri tutagiye no muri ntoza y'umwuka, contribution ni ikintu cy'ingenzi. Niba dufashe gahunda yo gukora itorero, tukaba turi abantu benshi, dufite inzu twishyura n'urugero ari rwo rusengero, buri wese wicara ku iyo ntebe yagakwiye gutanga kugira ngo nejo bazashobore kugira guterana. Ariko hakabaho n'ibyo bita amaturo, bitari contribution. Nkuko navuze ku bijyanye na love nature yo y'ibitambo, amaturo, Bibiliya ivuga ko Kristo yego ni igitambo, ariko hari n'ibindi bitambo tugomba gutanga. Hari amahame, hari ukuntu utanga bigahindura umutima wawe, bigatuma ugira positive expectation. A cheerful giver azagira positive expectation. Hanyuma ya positive expectation is attracting cya kintu expected. So rero gutanga, abakristo bige gutanga. Ikindi biritanga isezerano mu gutanga. Kare mukanya hari indirimbo yanjemo ivuga ngo nk'ukwiyimvura iguye ihembura imyaka, ni kw'Imana ibigenza yeza bakundana. Yamfashije n'indirimbo twarimbaga cyari, ariko nari ndi kureba, ndi hejuru mu cyumba cyo hejuru, ndi kureba hari ibyatsi byo hanze ukuntu byameze kubera imvura yaguye mu minsi yashize. Ndavuga ni rya uwa ryari ryumye ryabaye neza, n'ubucaca bwabaye neza kubera imvura. Numva imvura ifite imbaraga zituma ibintu byapfuye bizuka, ibintu bitariho bibaho. Imvura itaguye haba ubutayu, iguye imvura itaguye imyaka 3 niko abahanga bavuga. Hano mu Rwanda hita ubutayu, no mu butayu imvura iguye isubiraho neza imyaka 3 niko bavuga haba ibimera. So rero uwo muririmbyi avuga ko nk'uko imvura iguye ihembura imyaka, niko n'Imana yeza ikuza abakunda. Mu rukundo abamo gutanga. So rero hari ibintu bimera bikura mu buzima, uba uraguka kuri buri gace ku buzima bwawe bitanga. Simvuze ngo mpereze iri hame n'igihame nubaha ndatanga. Nigeze kubaho nyene uyu munsi ntabwo nyene, ariko ihame Imana yambwiye ni rimwe, yarambwiye ngo wige gutanga.
nutanga uzahabwa. Rero nubaha ihame ryo gutanga. ko nizera Kristo nyine ko yambambiwe Yego. urugero nkaba nizera ko ibyaha byanjye yabibambiwe nta kibazo mufite rwose ndi umukiranutsi, ni ngombwa ko nza guterana muri Zeal of the Gospel Church niko babyita. Yego. Ni ngombwa ko nza muri Zeal guterana ku cyumweru, nkajya mu biterane, nkana fastinga, ntabikoze bwo sinazajya mu ijuru. Kujya mu ijuru iyo wizeye Yesu nk'uko Bibiri bidusaba, uba uhawe kujya mu ijuru no mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Icyo utegerejweho no gukorwa ku maso kibona aho uri. Guterana rero natwe cyangwa se n'andi matorero nta muntu bihesha ijuru, kuko cya gisambo nta hantu cyari gifite igiteraniro, cyaraye muri paradizo. Gusengera rero iwanjye nta muntu bizahesha ijuru, ahubwo wakwibaza ngo kuki duterana. Nyuma yo kumenya yuko wabariwe, nyuma yo gukizwa, hari ibindi uba ukeneye kwiga. Umwana uvutse ntabwo bamujugunya hariya, ahubwo agomba kugira umuryango abarizwamo, hanyuma akarerwa. Twese twararezwe tugera ku rwego rwo kurera. Sinshaka ko abantu ubwo baguma mu itorero ryanjye iteka, shaka ko bagera ku rwego bakura bakava mu itorero bakajya gushinga amatorero yabo. Nk'uko iwacu mu rugo batigeze bifuza ko naguma mu rugo. Mama wanjye yanezerewe ko mfite abana, mfite urugo, ariko nanone nkiri umwana navaga mu rugo mama yarababaraga, nakwiswe inkoni nyinshi zo kuzerera. Navuga ko abakristo buri wese ukijwe agomba kugira aho abarizwa kugira ngo akure agere ku gihagararo gishyitse cya Kristo. Isengesho ryiza umuntu yasenga nk'umuntu udukurikiye kuri mwebwe ari nk'umwana wareze, ndavuga mu buryo bw'umwuka, yego, ni nk'iryaba rimeze gute? Gusenga biterwa n'ibyo uri gusengera. Muri ntitubye kubyita ikibazo, ariko isengesho ryakabaye rihoraho niryo gushima imbabazi Imana yatugira ibinyujije muri Kristo. Gushima Imana dukore muri Kristo, kuko Imana hari ibintu yakoze na n'uyu munsi ntabwo turabihishurirwa byose. Imana akoze ibintu bikomeye ku buryo na n'uyu munsi nyuma y'imyaka 13 maze mbyiga ndacyahishurirwa bishya. Rero ikintu gikomeye cyangwa se isengesho umuntu akwiye gusenga no gusenga dushima Imana. Biravuga ngo mu biho byose muri mushima Imana kuko ari byo bashaka. Pastor, turimo gusoza, ntekereza ko hari ubutumwa bushobora kuba bwihariye mwebwe mwakwifuza kugeza kuba kuri iki kiganiro ubumenyamuntu kuri TV1, hanyuma tugasoza. Urakoze cyane. Navuga ko mbashimiye ko mwanganye, nari maze igihe kinini ntajya kuri kamera z'abanyamakuru. Navuga ko nabashimira cyane cyane ko mwadusuye. Ikindi umutwe w'ikiganiro cyanyu ni uravuga ibintu byiza, ngo ikiganiro ubumenyamuntu, abantu bimenye banamenye Kristo, mumenye neza ko Imana itabarakariye. Ikindi hari igeno mwahawe ryo kugera kure. Wavuga ngo kugera kure hangana gute? Aho Yesu yageze, aho Yesu yabaye. Nuvuga ngo Imana yavuga ngo turimo umuntu ase natwe. Iyo urebye neza umuntu wabayeho guhera kuri Adamu kugeza kuri Mose, ubona nta muntu n'umwe wigeze abaho ubuzima bw'inzozi z'Imana, ariko Kristo niwe wavugaga. Nuvuga ngo mukurikirane kugeza aho muba nk'uko Kristo yabaye. Utegerejweho kuba nka Kristo. Hanyuma waba gute? No kujya mu byanditswe, shaka umupasiteri kwigisha inyigisho zikwereka uburyo ushobora kuba nka Kristo. Nibwo butumwa navuga bwa nyuma kuri iki kiganiro ubumenyamuntu. Murakoze cyane Pastor, turabashimiye kandi nizere ko ikindi gihe tuzabakenera, bonekeza ko atari rimwe atari na kabiri, muzaduha umwanya tukaganira. Uri inshuti yanjye, ntabwo nashobora kuvuga ngo biragoye inshuti, rega inshuti biragoye. Nibyo rwose. Nanjye ningukeya ntabwo uzabishobora kumbwira ngo hoya. Rero ntabwo nagusezeranya hoya,
gusezeranya yego. murakoze cyane pastor. Abakozi cyane musuhuze abayobozi banyu.